Kandi nzagusekura ubundi nacu. Ni ibisambo we. Warebye ukuntu kwiba bishaka kwiba abantu gusa. Uri kwicara kandi bishoboye. Ndi umukecuru. Ni ibisambo. Byaranze we. Tebuka hano mwana wanjye. Tebuka hano derekera aho ngaho mbe ndakubwira. Maze no kuba urusorerekaho. Niko. Inda ndeberamo bariya bihungu ndeberamo izina byenda gusetsa. Ndebe niba navugana nawe deba ntago nyikireba. Ntago nyikireba mwana. Wamubonye? Niko simenya ari uyu mwa. Ndabona ari uwo. Kanze muhamagare dore burya bakora hano. Ese ntabwo ugira ibituri wakinuwe. Ese ko nakoreye ino kuri telefone. Wasigaye aha ngaha uri kugira ute yewe, reka nze tureke. Nanjye bazanjyane mu mugi. Ujye nawe kwangara washigogewe. Nibera umusitari nkamanika. Alo. Ujye unagenda gusetsa turi kuvugana cyangwa. None se mwana wanjye kureba inzara inyise kandi n'ikindi ntago mujya mumenya iso wababyaye. Utere ko nanjye yenda kumfotora. N'uyu mwana muhereze mwansigiye aha ngaha nabi iri kugenda nukuri. Icyo nangira ababyeyi bo mu byaro. Ariko papa, umva ngo twarakize, ubu ngubu dusigaye tugenda muri za ziba zisa umweru, zisa hasi no hejuru. Wa mwana wa Kanyarutoki ejo bundi yarabimbwiye. Yarambwiye ngo mufite n'ibintu mujya mushyira ku kibambasi ngo bikerekana amashusho ngo niba ari televiziyo. Wamubwira ko inzara inyishe pa. Babanyeretse wa makinyawe. Yewe. Kandi nzagusekura ubundi nashumariye. Umva nyine. Wa muhungu nawe yari ari gushaka intererano nako mwakize. Mwakoresheje bya bintu wa muhungu babinyujije ejo bundi wo kwa Kanyarutoki ngo ni mobile, ngo niba ari n'amafaranga babyita ngo ki mwana wa? Mobile mama. Ngo ni mobile mama deba uno mwashize hano asigaye abizi dore ni umunyabwenge yewe. Icyo bakita ikinyamugi. Mobile mama none muranshyirira ahangahe ko nshaka gutera, ariko wabaye uretse bakwerezaga ari amafaranga wakinuwe. Amubwira ko twaburaye. None mwakwe murahereza ngahe bana badutwerera muntu nanjye mbona aho yo kujya. Nibareba uko garafurere si ubwo ndamenya ari ibiki mwabi. Uyu ninde turi kuvugana ninde? Ntago amatwi gacyumva. Tega nkumvire. Umva wa cyose gifite ubwenge. Ndakumva. Ni 200,000 ni makeya. Wenda nazaguraho n'umuti gwazambara gasa mwasize dore zimereye nabi. None twebwe turajya ryari? Ego mwana wa ndajya kunywa mvuga ati ninjye wanyweye dore na cya kigabo ndagisengerera. Uranywa se tutari twagura ibyo kurya? Ziba ariko uracyari umwana. Turongera tubura. Wababwira bakagushiriraho igihumbi ukaza kujya kugura ibidiya. None njyewe ntabwo ndajya. Ntabwo ndajya. Amafaranga muyashyireho. Iyi. Ega data we. Urakoze rwose, urakoze. Reka mbase n'ibiryo. Urakoze rwose, urakoze kabisa. Ndabategereza ariko mana yanjye muronke muzahahe cyane rwose. Burya gano bagita amafaranga, ndebera niba gakizeho. Ko gashizeho n'amafaranga. Ni ibiki none? Hajya ino ni kangahe? Umva wakigogiwe none se ntabyuzi. Dore niko. Ntabyuzi. Dore niko. Ngo nangahe gano? Ntabwo ndi. Nagariyo gano wabo. N'ibihuherano ntiwamenya. Ndendana nyebe. Mani garafure. Umva ibintu bwiye muzehe. Uzi ko nta mafaranga dufite tuzamaye ibobo zo mu mujyi. Atari wowe ubimubwiye. Si we wiri guhamagara mu cyaro so babwira ngo ufite amafaranga, ngo ufite amafaranga. Ninde wamuhamagaye? Njyewe sinigeze muhamagara, nabonye ahamagaye. Urangije wowe. None se kuba ari iyanjye ni ukuvuga ngo yaravuze na 200 uhita wikwikwiza uvuga 300 ngo urakiraho n'ay'igikamba. Ugomba kuyamuha rero. Urayamuha. Uje gusabiriza. Ntabwo ndajya gusaba. Ufite urayakura. Ariko kuko uzi ko ari byo. Ariko garafuye kuko twasaba twageze 300,000 wavuze. Kazaza. Ariko niyo twayabona tukayararira buze tuzajya turara mu muhanda. Ntacyo kurya dufite. Nirariraga mu rugo se si we wanyoheje. Tujye gusaba rero nk'uko ubivuze. Mana yanjye. Ariko se wowe se n'ubundi turajya. Tujye mu mihanda. Tujye mu mihanda y'ibyaro turebe haba harimo abadamu bagiye guhaha. Baraza kuduha amafaranga. Umutima ukomeretse niryo riwukiza. Diyako wadusaidira. Dufashe. Muri kugamba ngo dufashe. Ndi kubafasha se mubaye iki? Mubuze iki? Ndi kubona mufite amaboko abiri n'amaguru abiri. Abantu b'abasore nkamwe umuntu yabafasha abafasha ibiki? Ubwo rero mwavuye mu ngo z'ababyeyi muza kwigira za mayibobo ibirara mu kuba muri karitsiye mu mwarataye ingo ngo mu gusaba mubuze iki? Wadufashe ko ntabyo kujya kuturaburara. Yega ibirara we. Ubwo mwagiye muva iwanyu reka ngiye kubafasha. Ariko rero nimara kubafasha mufite amaboko abiri n'amaguru abiri wera none iki gihumbi mugende mugure mwamandazi cyangwa ibidiye muhite mugira uti muhite mujye musubira mu ngo z'iwanyu mujye gukora mufite amaboko abiri nazongera kubasanga hano. Ariko turayagabana aravuze ngo ni babiri. Ariko se kuvuga aravuze ngo dufite amaboko abiri n'amaguru abiri. Hishamo kimwe. Ntabwo nakwicara ku ntebe navunitse ukuguru ahubwo ukangire gutya. Kuva amafaranga yatangiye. Ariko nabyo ubwo kandi wababaye cyane. Burya ngiye njye wababaye cyane. Njye wababaye cyane. Bosi wasaidia. Usaidia. Ufata n'umukono. Sonje urambaza ikiyo. Bosi zini kimenye ibintu agiraga n'agasuzuguro. Narafunitse wasaidia. Yego byo turabyumva ariko bosi atani wari urambaza iki? Uramubaza. Mbiri kukujya sinzi ibyo birande. Uramubaza. Ratandesa idi. Wewe kuko cagi mbampaye wewe ko ntari nakije. Twakomye ingamba neri dutarakibona. Abantu b'abasore bangana namwe mukaba mwicaye aha ngaha ngo mwararemaye. Twararemaye. Mwararemaye si ntabwo mufite amaboko abiri. Ubu ntabwo byakubaho. Ibyo bivuga ngo byambaho kandi ariho byabaye. Nyamara wansayidira njyewe. Shakenda sha cyangwa ngukome. Bose uzagere mu ijoro nta mugisha. N'ukuntu ububwira abakire nabi. Amubwira nabi amaye iki? Ubuse nk'ubagarutse. Nitwa rutwe na Diyakoni. Ubundi se Diyakoni wamara iki ko yaguhaye wenyine ukaba wayabika? Nakubwira umugisha gwanjye nasinze nijoro uransiga. Mfite bino 2000 na buno mugati ni ngiye kugenda kureba yuko ari bazima, ngiye kugenda mbahiteho njugunye hasi, nibaritoragura ndahita menya yuko atari bazima, ariko nibataritoragura ndagaruka mbahereze bino 2000 ndahita menya yuko koko barwaye, abavunitse bahuye n'ikibazo. Rero bantu mwiriwe wansayidira nta kintu cyafitera, nta kintu cyo nabamarira. Sigagwaya yawe, agwaye yawe, agwaye yawe. None ko mwavuze ngo muri ibirema muhagurutse gute? Baguhaye ijyawe. Ko mwavuze ngo muri ibirema muhagurutse gute? Ndabafasha. Ko mwamuri kubesha abantu muri kwiba, muri kuvuga ngo muri ibirema muhagurutse gute? Muhagurutse gute? Ubu yemwe bantu batanga amafaranga mugaruke ganyu mutari mwarenga. Babandi yari ibisambo. Mugaruke. None ko muvuze ngo muri ibirema, uyu nguyu si yari yacitse ukugura kabahagurutse. Nawe muhagurutse gute? Yemwe bantu mugaruke. Aba bantu ni ibisambo. Ni ibisambo babahereza amafaranga nimba babahereze. Oya umva. Ni ibisambo. Umva nyine. Ni ibisambo. Ndayinyirikijwe njugunye ikintu hano. Oya. Bahagurutse baragatoragura. Umva. Umva nyine. Oya umva nyine umva. Karafurira tanga amafaranga. Ndi umukecuru. Amafaranga nari ngiye kubahereza bino bintu mbona nta kintu cyo baguhaye. Abaha amafaranga yafate n'ayawe n'ayawe n'aye. Njyewe nsanze kunyara. Ujya kunyara ibiki? Uyu nguyu ashaka kubatoroka nabanza azana ku mafaranga aho yabaga. Nagazane. Oya. Ni igisambo nabanza agazana. Ariko rata Diyakoni maze guha umugisha. Narabifashije. Bibura kugenda bikajya gukora. Biba biri hano biri kwibabara. Biba biri hano biri kwibana. Bireba ukuntu uko bisa. Mugende mujya gukora mwogakizwamo. Sambo. Oya nabonye. Nibihoshe. Ariko biriya ni ibisambo we. Warebye ukuntu ko biba bishaka kwiba abantu gusa. Ngo biri kwicara kandi bishoboye gukora. Njye nari nabipimye ariko niko nzajya nkora n'abandi bose basanze ku nzira. Niko nzajya ngenda mbakora. Niko tugomba kubigenza.